turabakiriye inshuti bavandimwe muri uyu mwanya mwiza twicara tukaganira kuri topics zitandukanye kugira ngo turusheho gukura mu mwuka. Nkuko mubizi rero ntago mba ndi jyenyine, ahubwo mba ndi kumwe na Pasteur Senga Emmanuel. Pasteur, turakwakiriye nanone. Urakoze kandi Denis. Dukomeje kuba ikaze muri iki kiganiro cyacu, tubashimira ku bufatanye bwanyu muri comment, ibibazo mutubaza, ama feedback muduha, abasharinga, mwese Imana ibaha umugisha. Ibyo mukora rwose mufatanya natwe kugabana umurimo wo gukwirakwiza cyangwa se wo kwamamaza ubutumwa bwiza. Uyu munsi rero by'umwihariko nk'uko mumenyereye kuko tuba dufite topic y'umunsi, turaganira ku kuganira n'Imana. Ese koko muri iki gihe Imana iracyavuga? Ese koko niki cyanyemeza ko Imana ivugana nanjye? Ndabizi neza ko benshi muri mwe mushobora kuba mufite ibibazo nk'ibyo ngibyo. Ese koko ni gute natandukanye ijwi ry'Imana, irya Satani, iry'amarangamutima yanjye? Ibyo ni ibibazo byinshi twibaza, ariko uyu munsi kubw'ubuntu bw'Imana n'umwuka wera ukorera mu mukozi wayo, ndabizi neza yuko hari icyo umwuka ari butuganirize kandi kiri butume turushaho gukura mu mwuka no gusobanukirwa ubwiru bw'Imana cyangwa se ubutumwa bwiza kurushaho. Nkuko mubizi dutangizanye isengesho, reka mbere yo gutangira Pasteur Senga Emmanuel aturagize Imana mu isengesho, niturangiza dukomeze n'izindi gahunda. Uhoraho Nyiringabo, tuguhaye icyubahiro kandi twerereza izina ryawe, tuvuga ko ari we Mana imwe rukumbi ikomokwaho n'ibyaremwe byose. Ni wowe Yehova, urakomeye, urarabagirana, wuzuye ubwiza cyane, wuzuye imbabazi, ntawe uhwanye nawe. Tunejejwe nuko ari we Mana yacu, tunejejwe nuko tugufite. Mbega muri iyi si yo tuza kuyizamo by'impanuka, tukayizamo byikoze kwa kundi ubwenge bw'isi butubwira twari kuba abandi, ariko ndagushimira ko dukomoka kuri wowe. Biteye umunezero, bikomeza umutima, bimara ubwoba ko dufite aho dukomoka. Dufite Imana yatubyaye bwa kabiri, inezezwa no kuvuga ko ari umubyeyi wacu. Warakoze, ubwo tugufite turi amahoro, ubwo tugufite dufite impamvu zo kwiringira, ubwo tugufite turakomeye mu mutima. Twiteguye kwigishwa nawe. Ngwino Mana unyuze mu kanwa kacu n'ibyo waduhaye kumenya, nk'uko umugaragu wa Paul yavuze ngo ibyo nahawe kumenya n'Umwami Imana yacu. Nanjye ndasenze ngo ibyo waduhaye kumenya dusangire n'ubwoko bwawe. Mwuka wera turakwihaye, kuko n'ubundi niwe waduhamagaye udukoreshe kugira ngo izina ry'Imana yacu rishirwe hejuru mu mibereho yacu. Ukubite hasi ibihome byo kutamenya, ukubite hasi ibihome by'ibinyoma no kwibeshya, kugira ngo umucyo wawe umurike ahatabona. Mwami Yesu, twunguke kukumenya, icyubahiro kigarukira Imana mu izina ryiza rya Yesu, ariko natwe twunguke kumenya Imana mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Mu bihe tunyuramo bya buri munsi dukenera ijwi ry'Imana, dukenera kuganirizwa n'Imana. Iyo turi mu bibazo, iyo tubonye promotion, ibihe byose yaba ibyiza n'ibibi, dukenera ijwi ry'Imana rituyobora mu nzira nzima. Niyo mpamvu muri kano kanya tugiye kuganira kuri topic yo kuganira n'Imana. Pasteur Senga Emmanuel, tudatinze, ese muri iki gihe Imana iracyavuga? Imana izahora ivuga iteka ryose. Twakwibaza ngo ubundi niki cyahiteye kuba ikiragi? Imana yaba yarabaye ikiragi se kubera iki? Hanyuma se nibinavuga ishobora kutabona n'ikiragi ariko gaceceka. Ese niki cyatera Imana kutavugisha abo yaremye? Mu by'ukuri ntacyo. Imana iravuga. Imana iravuga kuko icyambere biyitera umunezero kuvugana natwe. Imana niba koko ari umubyeyi, niba ari data wa twese, nkuko tubivuga, nkuko Yesu yabitwigishije yuko Imana ari data, ninde mubyeyi utanezezwa kuganira n'umwana we? Ninde mubyeyi utagubwa neza ngo bimuhe ibyishimo bidashobora kugurwa kumva ijwi ry'uwo yabyaye? Ni nako binezeza Imana ko iyo twebwe tuyumva. Ndaguha urugero, reka nihutire muri Bibiliya. Yesu yaravuze mu butumwa bwiza bwa Yohana ibice 10 umurongo wa 3 n'uwa 4 ugasimbuka 27. Yaravuze ngo intama zanjye dore ikiziranga, zumva ijwi ryanjye. Iyo nzihamagaye
ziranyitaba zumva ijwi ryanjye. Akongeraho ikindi ngo ikizitandukanya, icyo nzikundira, zizi gutandukanya ijwi ryanjye n'andi majwi kuko njyewe ndi umwungeri w'ukuri. Hanyuma arongera anavuga, hari abakunda kuvuga ati, hari abantu bakunda kugarukiriza Bibiliya, wananirwa kumva ijwi ry'Imana ugashaka kumvikanisha ko ibyo bintu byarangiye. Oya, ukomeje gusoma ngira ngo ni ku murongo wa 16 na 7 aravuga ngo ufite n'izindi ntama zitari zo muri uru rugo, ariko nazo nkwiye kuzizana, zizaba zose umukumbi umwe, zigira umwungeri umwe. Yavugaga twebwe abanyamahanga. Kandi niba koko duhamya ko igihe kitararangira, ndavuga ngo Yesu azamura itorero rye, n'ubu aracyavuga, aracyahamagara intama ze, ntizirarangira. Paulo yandikiye Abaroma ibice 11 aravuga ngo kugeza ubwo umubare uzaba ushyitse w'abanyamahanga nibwo ibihe by'ubuntu bizaba birangiye. N'ubu rero aracyahamagara, ndavuga umwungeri mwiza, ahamagara abayobye, ahamagara abatakariye kure, ahamagara intama ze ibirura byagiye navuga kuroha no kujijisha, kugira ngo azikize, azigirire neza. Kimwe mu byerekana ko abaye mu ntama za Yesu, yaravuze ngo zizijwe rye. Yesu rero aracyavuga, umwami wacu aravuga, Imana iravuga, ahubwo ingorane ivuga iti. Tunihuse twagerera no kuri icyo kibazo, ese n'ubuhe buryo Imana ivugamo? Imana ivuga mu buryo bwinshi. Reka nifashishe Bibiliya, ijambo ry'Imana cyangwa Bibiliya yera. Ubu haje Bibiliya ijambo ry'Imana na Bibiliya, izo ni version gusa, ariko iyo tuvuze Bibiliya ijambo ry'Imana turavuga Bibiliya, igitabo cy'Imana. Bibiliya twereka ko Imana yavugaga mu buryo burindwi. Uranyemerera cyangwa bunarenga, nabwanditse kugira ngo ntaza kwibagirwa. Nagerageje gushaka muri Bibiliya, ubu nibwo buryo Imana yavuganiyemo n'abantu, niyo nzira channels Imana yanyuzemo ivugana n'abantu. Icya mbere ni mu nzozi, icya kabiri Imana ivuga mu iyerekwa, icya gatatu Imana ivuga mu ntekerezo, icya kane Imana ivuga mu ijambo ryayo, icya gatanu Imana ivuga mu bahanuzi, icya gatandatu Imana ivuga mu byikora, tukayibonera mu byikora, tukayibonera mu byitugirira, icya karindwi Imana ivuga tukumva ijwi audible, ijwi ryumvikana, ritari yerekwa, ritanyuze mu bahanuzi, umuntu akumva ijwi. Urugero ni Samweli yumvise ijwi ku buryo yitabye ngo karame, yitaba nk'ugiye kwitaba Eli ati ntago ari njye uguhamagaye. Imana ivuga n'ijwi ryumvikana. Na n'uyu munsi yego. Hanyuma ibi byose ndaza kuvuga se na n'uyu munsi yego, uretse hamwe gusa. Hanyuma ni Urimu na Tumimu. Aha naho ngira ngo umuntu yakagombye kuvuga ati se ibi ni ibiki noneho. Urimu na Tumimu, sinzi niba tugiye gusesengura buri kimwe cyose muri izi mvugo z'Imana, ariko navuga ngo mu nzozi n'ubu Imana iracyavuga. Imana ivuganira n'abantu mu nzozi zayo. Hari abantu benshi baduha ubuhamya bw'ukuntu bagiye babona mu iyerekwa Imana ivugana nabo, bakabyuka bajya kwihana, bakabyuka bajya kuganira n'Imana cyangwa se kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Muri Bibiliya impamvu uvuga ngo ubu ni uburyo Imana yavuganye nabwo mu isezerano rya kera bwarakoze no mu isezerano rishya. Mu isezerano rya kera byo ntitwakwirirwa tubivuga. Imana yabwiye uwitwa Miriyamu na musaza we Aroni, aba bari abavandimwe ba Mose, ari n'abakuru kuri we. Nuko baramukritika rero, nyirane mu kubara ibice 11 baramukritika, bavuga ati se Mose ni Imana ivugana nawe wenyine kubera iki se? Imana igaruka kubacyaha, irababwira ngo Mose mvugana nawe duhanganye, niyo nashaka kugira umuntu mvugisha navugana nawe mu nzozi turi kujyana, ariko Mose we tuvugana imbona nkubone. Ni ukuvuga ko Imana ivugana n'abantu mu nzozi. Yobu ibice ngira ngo 33, Yobu yaravuze ngo Imana ivugana n'abantu mu nzozi, ngo abantu bashyizweyo, ngo rimwe kabiri nubwo batabyitaho. Imana yavuganira abantu mu nzozi. Mu isezerano rishya Paulo yareretswe, ugira ngo yaragiye kujya muri Makedoniya niba ntibeshye, hanyuma mwiyerekwa ni mu nkuru dusoma mu byakozwe n'intumwa, ngo Imana imwereka abona umuntu ngo amurembuze, amubwira ngo ngwini wacu. Ngira ngo yaragiye kujya mu Bagalatiya, yamurembuzaga amubwira ngo ngwini wacu, ngo amenya ko Imana ivuganye nawe yuko ashaka kujya kubwiriza ubutumwa mu Bagalatiya. Ntago ariho honyine, nanone aho ngaho mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, ngo mu bice 26 ndumva ntibeshya, barimo bava Paulo yarajyanywe i Roma kuko yari yajuririye kujya kurana kwa Kaisari. Ngo mwiyerekwa mu inzozi, ngo abona umwami Yesu ahagaze imbere ye, aramubwira ngo nimuhumure, nta bantu muri bupfushe nguretse ibintu. Aho bari mu bwato mu kaga, hari mu nzozi. Rero Imana ivugana n'abantu mu nzozi. Nkomeze tukira aho ngaho pastor, iyo abantu bavuze isezerano rya kera n'isezerano rishya,
hari abantu bumva itangiriro, Malaki, Matayo, ibyahishuwe. Noneho rero barangiza Imana ivugana natwe mu isezerano rya kera no mu isezerano rishya, kuko rero yumvishe ko ari muri Matayo no mu byahishuwe, akumva ko we iki gihe kitarimo, kuko iri sezerano rishya rirangirira mu byahishuwe, kandi ibyahishuwe baba bakivuga Yerusalemu, baba bakivuga amatorero 7, Efeso, ariya yose. So akavuga ngo twebwe ni ihe experience. Wanyemereye se tukazaganira ku isezerano ry'ubwabyo. Tusaba abantu ko ubutaha tuzaganira ku isezerano. Isezerano ntabwo rihuye n'ibitabo. Oya, nagira ngo menyeshe ko isezerano rishya, icyo tuvuze ngo isezerano rishya, bwa mbere tubona mu itangiriro ibice 3. Niho tubona isezerano rishya bwa mbere. Rikavuga mu buryo isezerano rishya, iryo jambo isezerano rishya muri Yeremiya 37 umurongo wa 37 niho Imana ivuga ngo nzasezerana namwe isezerano rishya. Iryo jambo isezerano rishya bwa mbere ni Yeremiya warivuze. Yego, isezerano rishya ntaho bihuriye n'ibitabo. Yego, tuzariganiraho mu kiganiro ubutaha kizakurikira. Ariko twihuse muri iyi topic y'uyu munsi, ikintu nashaka gukomozaho, hari abantu bumva ko ari ibya Paulo, n'ubundi waruvuze ati Paulo Imana yaramuvugishije mu isezerano rishya, noneho bakeneye kumva noneho Pasteur Senga mu isezerano rishya Imana yamuganirije. Icyo nashaka kuvuga, impamvu navuze isezerano rishya, hari abantu bahakana ubu buryo Imana ivugiramo. Ibyo navugaga akavuga ati none ibyo byari by'isezerano rya kera. Imana yavuganaga n'abantu mu nzozi mu isezerano rya kera, bo bafite meaning yaryo. Ndavuga isezerano rya kera tuvuga ryari rihagarariwe n'amategeko 10 ya Mose ubundi, cyangwa se isezerano rya kera ryari rishingiye ku mategeko ya Mose. Imana yahaye Mose ngo ahabe Israel. Iryo niryo ryari isezerano rishya. Hanyuma isezerano rishya ryo rya kera irishya ryo rishingiye ku maraso ya Yesu na Kristo Yesu. Nabwo munyemere tuzabivuge. Iryo Yeremiya yahanuraga rivuga ngo nzababarira ibyaha byabo. Isezerano ryo kubabarirwa no kuba umwana w'Imana. Aho Yesu yavuze mu biri Matayo 26 umurongo 26 n'uwa 7 avuga ngo nimwakire munyweho mwese. Aya ni amaraso ahamya isezerano rishya. Rero iryo sezerano rishya naryo ribonekera muri Kristo Yesu, nkuko navuze aho Imana ihindura abantu kuba abana atari ukuba abantu bayo. Yego, noneho birumvikanye. Ntago ari ibitabo, ahubwo Petetre muri Matayo, Mariko, Baroma n'iki niho tubona iryo sezerano. Yego, nkuko navuze, ariko ntago utarisanga no muri bya bitabo bigize isezerano rya kera. Nkuko no muri mu Baroma ushobora kuhasanga barahanditse isezerano rya kera. Isezerano ni ikintu kanaka, ntabwo ari ibitabo. Yego. Nyemera bizaba inyigisho kwayo cyane rwose. Urakoze. Rero icyo igitumye naringaruye kuvuga ngo mu isezerano rya kera n'irishya, nuko hari ibintu koko byarangiranye n'isezerano rya kera. Ndaguha urugero, reka ariho mpera. Icyitwa Urimu na Tumimu. Urimu na Tumimu ni iki? Navuze ngo nabwo bwari uburyo Imana ivuganamo n'abantu. Ni inkuru dusoma mu gitabo cya Samweli wa mbere, cyangwa Samweli igitabo cya mbere cya Samweli ibice 30. Nyemerera mvuge iyo nkuru tutayisoma kuko ndabizi ko ari hiri. Ni igihe uwitwa Dawidi, umwami Dawidi yaratarabana n'umwami Dawidi, yari yarahungiye mu Bafilisitiya. Noneho umwami w'Abafilisitiya amuhereza umujyi witwa Sikuragi ngo abariho aba. Muri uwo mujyi wa Sikuragi rero ahatuye, ngo igihe Dawidi yarajyanye n'ingabo ze gutabara, ngo abanzi baraza abanyarwanda n'Abameleki baraza batwika umujyi wa Sikuragi, ngo bafata abagore n'abana bose n'intama basiga basahuye umujyi baranawutwika. Nuko Dawidi ngo abaza Uwiteka, agisha inama Uwiteka ngo ese mbakurikire nzagarura iminyago yanyazwe. Nuko igihe rero yabazaga Imana, ngo yungurishije inama Uwiteka akoresheje icyo bitaga Urimu na Tumimu. Byari ikirere. Ubwo Imana yategekaga Mose gukora imyambaro y'abatambyi yakoreshwaga mu ihema ry'ibonaniro, yaramubwiye ngo ubaremere efodi. Umutambyi mukuru agira icyo bitaga efodi. Efodi wari umwambaro yambara inyuma. Iyi efodi hano ku gituza yabagiremye icyo bitaga hariho amabuye. Iyo efodi yari igizwe n'amabuye, ndavuga uburyo yari ikoze. Imbere rero muri efodi ngo bagombaga gushyiramo amabuye, bwa bwoko bw'amabuye yitwaga Urimu na Tumimu. Rero babikoreshaga mu buryo bw'ubufindo, bakabaza Imana bakoresheje efodi. Noneho Imana ikabereka, ikabaganiriza ikoresheje ubwo buryo bw'ubufindo, ku buryo bamenya ngo yego cyangwa hoya. Turi kujyana nicyo bitaga Urimu na Tumimu. Ubwo buryo mu isezerano rishya ntibubaho. Kubera iki? Ntitugikeneye efodi, umwambaro w'abatambyi. Ubu natwe yego, natwe turi nk'ubwo twe dufite umwuka wera. Natwe uyu munsi efodi yacu twakungurisha inama Uwiteka no umwuka wera. Akatubwira icyo gukora anyuze mu ijambo rye, anyuze mu kutuganiriza mu nzozi, anyuze mu iyerekwa,
anyuze mu bahanuzi, ubwo buryo bwose umwuka arabukoresha akaganira natwe. Yego, nk'uko navuze rero, uretse Urimu na Tumimu, ubundi buryo bwose Imana iracyabukoresha iganira n'abantu bayo. Gusa kubera isezerano rishya turimo, nk'uko navuze Kristo Yesu yatambwe, hari uburyo buruta ubundi Imana navuga ngo kuko buri available ngo Imana iganirize mu bwoko bwayo. Nubuhe? Ubwa mbere ni ijambo ryayo. Nibwo buryo muri iki gihe cy'isezerano rishya dufite ijambo ry'Imana ryuzuye, dufite ijambo ry'Imana rikwiriye, ngo tumenye icyo Imana yanga n'ikikunda, ngo tumenye inzira Imana ishaka ko tunyuramo niyo idashaka ko tunyuramo. Nibaza ko uyu munsi wagorwa gusa no kutarimenya aho riri, wagorwa no kutarihishurirwa no kutarisobanukirwa, ariko nta situation mu buzima bwacu bwa buri munsi twahura nayo ngo tunanirwe kwibona mu ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana riruzuye ngo tumenye icyo Imana ishaka. Ngira ngo ijambo ry'Imana tuganiramo n'Imana rituyobora inzira y'ukuri, rituyobora inzira nzima. Hari ibintu byakundaga kubaho kera tukiga muri segonderi byitwaga ngo mana, warahumirizaga ugafata Bibiliya ukayibumba bijyanye na situation urimo, wangiza ukayibumbura, igice uguyeho cya mbere ukavuga ati iyi ni Imana n'icyo Uwiteka aganirije. So rero hari igihe wayibumbura ugasanga ijambo rivuga ngo kuko inkota y'Uwiteka ibazi, kikaba ikibazo. So abantu bakeneye kumva Imana ituganiriza mu ijambo ryayo kubw'iyihe mpamvu nyamukuru. Imana ni umubyeyi. Ijambo ry'Imana si uburyo bwo tuganira n'Imana gusa, oya, ni n'ibyo kurya bidutunga. Ijambo ry'Imana ririmo ibintu byinshi, birigeranya n'ibintu birindwi. Ivuga ko ari inyundo, ivuga ko ari inkota, ijambo ry'Imana rivuga ko ari ibiryo n'indorerwamo. Ijambo ry'Imana ni rinini, ntabwo tureba gusa ngo turibonemo kuvuga ngo njyayo ngiye kumva hinyobora, oya, ni n'ibiryo bingaburira. Ijambo ry'Imana ni amata y'umwuka adafunguye kugira ngo adukuze atugeze ku gakiza. Ijambo ry'Imana ni indorerwamo nk'uko Yakobo yabivuze, aho twirebera tukavuga ngo bwa bundi mukusa, urabona uyu muntu agiye mu ndorerwamo bagira ngo akore bitatunganye. Ijambo ry'Imana ni inkota rihinguranya, niko Abaheburayo ibice 4:12, ihinguranya igatandukanya umwuka n'ubugingo, umusokoro, ikagera mu magufa, ikabangukira kurondora ibyo umuntu yibwira agatekereza. Ijambo ry'Imana ni rinini, ntabwo tureba gusa ngo turibonemo kuvuga ngo njyayo ngiye kumva hinyobora, oya, ni n'ibiryo bingaburira. Ijambo ry'Imana ni amata y'umwuka adafunguye kugira ngo adukuze atugeze ku gakiza. Ijambo ry'Imana ni indorerwamo nk'uko Yakobo yabivuze, aho twirebera tukavuga ngo bwa bundi mukusa, urabona uyu muntu agiye mu ndorerwamo bagira ngo akore bitatunganye. Ijambo ry'Imana ni inkota rihinguranya, niko Abaheburayo ibice 4:12, ihinguranya igatandukanya umwuka n'ubugingo, umusokoro, ikagera mu magufa, ikabangukira kurondora ibyo umuntu yibwira agatekereza. Ijambo ry'Imana ni rinini, ni rigari. Iyo rigiyemo wigenda ushaka kurivugisha ibyo ushaka kumva, oya, jyamo ahubwo ushaka kumva icyo Imana ikubwira. Yego, wigenda uvuga ngo Mana ndashaka kubwira ibi, no, risome rigutunge niba ari ibiryo, risome riguha ibyiringiro, ni isoko y'ibyiringiro, risome rikurondore, rikwereke aho udatunganye, risome rigukuze mu mwuka. Ijambo ni rinini cyane. Rero navuga ngo Imana igana natwe mu ijambo ryayo, dakera rezo ni yize, kuko irimo, ijambo ry'Imana ririmo buri kimwe cyose gikwiriye umuntu w'umwuka ngo kimubesheho cyangwa kimutunganye, kimuboneze, kimugire nk'uko Imana ishaka. Wow, amen. Wenda kugira ngo tutaza kubura umwanya w'ibindi, reka ijambo ry'Imana tutararivaho mbaza akandi kabazo kamwe. Ese ni ubuhe buryo bwiza bwo gusoma ijambo ry'Imana? Yego, uburyo bwiza bwo gusoma ijambo ry'Imana, kuko hari abasoma akantu akatekste kagiye kabafasha akantu gatoya. Ese ni ubuhe buryo bwiza Imana ushobora kwemerera Imana kwikuganiriza mu ijambo ry'Imana atari wowe ushaka kuganiriza ijambo icyo ushaka? Icya mbere, nk'uko rubivuze, wisoma ijambo gusoma akarongo kamwe ntibibaho. Ubu nkubwiye ngo nuko rero nimugende kandi nzabagirira neza, nkabikubwira wowe Deni, ntabwo wakumva icyo nkubwiye. Ndabeshya se? Mu by'ukuri uriganirije cyangwa ngende ndiganirije, ntekereje aho tuvuye, ni ko babyita ubundi, kuko ibyo nkubwiye iyo sentence ntiyuzuye.
ni ukuri nimugende habaye iki se ngehese. Ijambo ry'Imana rero ntabwo imeze gutyo. Buri nkuru yose iruzuye muri context kanaka. Niba usomye Bibiliya hera ruhande, mugani w'Abanyarwanda. Niba ugiye gusoma igitabo cy'ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka, uretse ko ibitabo nasomye byinshi, niba utarasoma Bibiliya batugira inama ko twahera mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka. Kubera iki? Luka yandika kino gitabo yacyandikiye witwa Theophile. Theophile yari umwe mu bayobozi bakomeye bo mu Baroma, ngira ngo ari umwe mu bantu bari influwa ariko bizeye. Noneho Luka ari inshuti ye. Wibuke ko Luka yari umugiriki wize umudokiteri. Aramwandikira rero aravuga ngo maze gukurikiranya neza no kumva ubutumwa n'ubuhamya bw'ababanye na Yesu, nanjye narabyegeranije nk'umuhesheshe, nk'umuntu wize, nkora igitekerezo cy'imvaho kibyemewe rwose n'ababanye nawe, kuko ntiyari yarabanye nawe. None ndabikwandikiye wowe Theophile kugira ngo umenye ko ibyo wizeye ari ukuri. Iyi mvugo rero Luka yakoresheje ni imvugo yoroshye. Icya mbere ni imvugo itari y'abanyedini. Ni imvugo abanyedini, ni imvugo yibukaga ko yandikiye yakuyemo imihango cyane, akuramo imvugo y'abantu bamenyereye urusengero. Yandikira Theophile nawe wari ufite ibindi yarazi bitari nk'ibyo Abisirayeli bari bazi, ku buryo usomye iki gitabo cya Luka bikorohera kumva. Nicyo cya mbere bagira abantu inama ko ariho wahera. Hakaba igitabo kigora ariko kirimo ubutunzi bwinshi. Ni igitabo kivuga ko ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana, kuko Yohana we yanditse Yesu amutandukanya n'abandi. Uzarebe ni nawe muntu wihariye inkuru nyinshi utabona mu bundi butumwa. Kubera iki? We yibanze ku kuvuga ijambo Yesu yavuze, ntabwo abandi bo bagiye bamuvuga cyane mu mirimo, mu bitangaza, ajya hakora ibi. Ariko Yohana we yibanze kuri cyo Yesu yigishaga, yibanze ku butumwa Yesu yavugaga. Ngarutse bamwe baravuga ngo abona abahigeranije kuvuga uko urekurikije ko bagiye bandika kuri Yesu. Ubundi Matayo avuga Yesu nk'umwigisha. Matayo niyo mpamvu ibice byari byinshi. Luka amuvuga nk'umuhistorien, nk'umuntu wanditse amateka nyine wagerageje kwegeranya. Mariko avuga Yesu nk'umukozi. Niyo mpamvu ubutumwa bwa Mariko bwuzuye gusa imirimo ya Yesu. Hanyuma Yohana we avuga Yesu nk'umwana w'Imana. Amuvuga nk'umuteologien, amuvuga nk'umwana w'Imana. Ni nawe wajyagarura ku nkuru umwana w'Imana. Ikindi nyemerera ntaza. Matayo yavuze Yesu nk'umwana cyane, Luka amuvuga nk'umwana w'umuntu. Hanyuma Mariko akamuvuga nk'umukozi. Kuko nabivuze Luka, Matayo, Yohana nako akamuvuga nk'umwana w'Imana, akamuvuga mu buryo buri theologique. Rero niba ushaka kubanza gusoma Bibiliya, hera ku gitabo cya Luka, ukurikize inzandiko za Pawulo, bizagufasha gusobanukirwa. Kandi wisimbuka, hera mu gice cya mbere, cya kabiri, cya gatatu, usoma inkuru. Nibwo uzagira suite logique, nibwo uzumva kuko n'umwanditsi yahereye ruhande, yakurikiranije neza. Kuko navuze Luka yahereye ku ngoma y'umwami kanaka, byagenze gutya, Yesu amaze kuvuka byagenze gutya. Cyakora reka abivuga nk'umuhanga pe, ageze mu bice bitatu. Cyakora reka turebe ugenekereje dore uwo ari we Yesu, ahakomoka ahangaha mu mubiri. Ibice 4 yerekana atangiye umurimo we, ibice 5 ahamagara Petero, ibice 6 avuga inyigisho zo ku musozi, ibice 7 agaruka ukuntu Yohana yapfuye, ibice 8 ainsi de suite. Rero isoma Bibiliya nanjye kumva ko kandi uko mvuze sinibeshya niko bimeze. Nawe wasomye uhereye ruhande, gufata Bibiliya biroroha. Mu mutwe usanga byagiyemo, ni inkuru ikurikirana. Yego. Hanyuma nusoma Bibiliya yisome mu buryo butanu. Icya mbere, soma Bibiliya d'abord umenye kuyisoma. Burya igira injyana yayo. Bibiliya igira injyana yayo. Yisomye hari umuntu ushobora gutungura mu rusengero ngo dusomere Bibiliya ukafata se yize gusoma no kwandika. Kubera iki? Injyana Bibiliya iraryoshye, isometse ubwayo, igira injyana yayo. Icya kabiri, soma Bibiliya kugira ngo wumve ikikubwira wowe. Ndakwinginze niba usoma Bibiliya wiyiherereza ku bandi, wiyisomera kubona ibyo ubwiriza. Iyo niyo ngorane ya mbere bakuba pastori twebwe. Ngira ngo ni Billy Graham wabivuze ngo wamuha kongera kuba muto, noneho yasomera Bibiliya kunguka. Somera Bibiliya d'abord, ntaho ujya kubwiriza, ntawe muri yisomere kumva wowe igiye kugufasha no kugutunga, kuko harimo ibiryo bitunga ubugingo, kandi nawe uri umuntu ukeneye gutungwa na Bibiliya. Icya gatatu, soma Bibiliya wemere kumva iki kwigisha. Niba wasomye Bibiliya vuga ngo numvise Imana ibi ngibi ari ibintunga mu mwuka, nkuko navuze. Ibi ni indorerwamo nireberamo. Ibi nasomye ndumva ari inkota ibangukira kurondora ibyo ntekereza nkagambirira. Hari iki Imana isaba se? Hari iki Imana imbuza?
hari icyo Imana ishakaho, soma ugendeye kuri ibyo nari mvuze. Turi kujyana Dani, wumva icyo Imana igusaba, wumva icyo Imana igushakaho, wumva icyo Imana ikubuza, wumva ibyo byose banze ubyihererezeho. Icya kane, soma Bibiliya uyiganire. Bibiliya ni igitabo cyo kuganira, ni ubuzima bw'umwuka, ni mode de vie, ni ubundi buryo bushya bwo kubaho. Ngiye nawe niduhura, Deni ntiduhurire kuvuga yuko Paris Saint-Germain yatsinze bigoranye, nubwo nabyo atari bibi, ariko ngo dutwarwe n'ibyo. Soma Bibiliya unamenye, unayiganire n'abandi. Yego? Yego? Ya, ndumva aho ngaho kabisa bazamenya ukuri niko kuzaba batura, uberesha ukuri, ijambo ryawe niryo kuri. Nimba ushaka koko kubaturwa n'ukuri, nuko ufata igihe ukiga Bibiliya. Ikintu cy'ingenzi nkuyemo, nashishikariza abandi uburyo bwiza bwo gusoma Bibiliya. Nimba wifuza gusoma Bibiliya cyangwa se utangiye gusoma Bibiliya, hera muri Luka. Niho nakugira inama. Nasomye n'ibindi bitabo nuko bivuga, kuko igitabo cya Luka cyoroshye kuba wacyumva ukurikije n'ukuntu cyanditswe nasobanuye. Ukurikizeho n'ubutumwa bwiza bwa Matayo, Mariko, Yohana, ukomeze usome cyane izandiko za Pawulo n'izindi. Hanyuma haravuga ati isezerano rya kera naryo ni ngombwa kurisoma. Ndavuga ukurikije uko ibitabo bimeze. Umbaje ati se ho nahera hehe? Hera mu itangiriro nyine. Biroroshye rwose. Hera mu itangiriro, ukurikizeho Kuva. Reka ngo urugero rumwe, Deni, hari umuntu ugeze kuntangaza tumaranye imyaka myinshi pe, myinshi. Nimvuga myinshi umve myinshi. Arangije arampamagara ngo pastor, muzi ko none nasobanukiwe. None cyaje kuntangaza si we wenyine, nyuma ye haje batatu bampamagara bambaza, ariko ubundi Abisiraheli ko babaye ngo bacakara muri Egiputa, mu Misiri, hatundi babaye acakara gutera, bagiyeyo gute? Urumva ntigeze asoma ngo amenye ukuntu Yosefu yagiye mu Misiri agatumaho bene wabo bibiri, kuko igitabo cyo Kuva ni suite logique, ni itangiro rirangiye rikomeza. Numva nanjye birantangaje, gute sumba icyo kibazo? Hati ntabwo mbizi harya bagiyeyo gute. Nanjye kuko ntigeze ngira icyo kibazo, sinigeze na rimwe ntekereza ko ari ikibazo. Ndamubwira no, impamvu bagiyeyo ni cyagiye byahereye kuri ya nkuru ya Yosefu wagenda akajyanwa bunyage, hanyuma inzara igatera nawe agatumaho bene wabo bakaza, ariko ntiyarabizi. Rero nusoma uzagenda ugira suite logique, wumva uko Imana ikora. Bibiliya bizoroha no kwifata mu mutwe, bizoroha no kwisobanukira. Wow, reka dukomeze. Hari n'abazi ko Adamu yabyaye Abeli na Kayini, kandi so batazi ba Seti. Bivuga ngo Seti avutse ngo abantu bongera guhimbaza Imana. So ni icyo ngicyo, ngira ngo utugire inama nziza. Twihuse twakomeza ku yindi bundi buryo. Ni watumye mbutinda ahubwo ijambo ry'Imana. Navuze ngo Imana ivugana n'abantu mu nzozi, Imana ivugana n'abantu mu iyerekwa, ivugana n'abantu mu ntekerezo, ivugana n'abantu mu bahanuzi, cyane n'ibyo dukorera. Ukavuga ati mbonye Imana koko, ukabona gutabara kwayo, ukabona Pawulo yagiye abivuga cyane, ngira ngo ni mu rwandiko rwa kabiri yandikiye Abakorinto ibice 2, aravuga ngo Imana yaraduhumurije, ngo ariko yaduhumuririje kuboneka kuza kwa Tito. Mbega babonye Tito, babona Imana ivuganye nabo, babona ihumure ryayo, babona ko Imana ibahumurije. Imana ijya idutabara, ukayibonera mu buryo wari ugeze mu makuba ikagutabara, wari ugeze mu bibazo ikagutabara, ukavuga ngo nabonye Imana, nabonye Imana. Iyo tuvuga ngo nabonye Imana, suko tuba twayibonye irabagirana umucyo, ni mu mirimo yadukorerwaho Uwiteka aracyakora ariho. Rero ubu buryo bwose nk'uko nari mvuze, Imana cyabukoresha ivugana n'abantu bayo. Gusa nkuko navuze, hari uburyo butubundi Imana ishaka ko tuyimenyeramo. Ubu mu isezerano rishya ni mu ijambo ryayo. Icya kabiri ni mu ntekerezo. Kubera iki mu ntekerezo? Kubera ijambo Paul yandikiye Abakorinto ba mbere, igice cya mbere bari ku murongo wa 13 ukagera ku murongo wa 16, avuga ngo twebweho dufite gutekereza kwa Kristo. Ese umuntu agira gutekereza kwa Kristo ryari? Niyo nyemerere mbere kuvuga hano ari mvuze, ngaruke no mu Roma 12 uhere ku murongo wa mbere, avuga ngo ndabinginga mutange imibiri yanyu ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana, kuko ariko kwikora kwanyu gukwiriye, ntimwishushanye n'abiki gihe mudahwanya, ahubwo muhinduke rwose mugize imitekerereze mishya. Kubera iki? Nibwo iyo mitekerereze mishya ni ugutekereza kwa Kristo. Iyo umuntu afite gutekereza kwa Yesu, nkora nk'uko Yesu ashaka. Wow. Niyo mpamvu Yesu yavuze muri Yohana ibice 15 irahere ku murongo wa 8, avuga ngo nimuguma mu ijambo ryanjye, amagambo yanjye akaguma muri mwe, nimusabe icyo mushaka cyose
muzagihabwa. Uzi impamvu burya Bibiliya ivuga ngo murasaba ntimuhabwe kuko musaba nabi. Dusaba neza ryari? Mu gihe ijambo ry'Imana, mu gihe imitekerereze ya Yesu ariyo impaye icyifuzo. Urumva niba afite gutekereza, afite uko mbona ibintu, uburyo bwanjye bwo gutekereza n'inyurabwenge n'ibyo nibwira ari iby'Imana, n'ibyifuzo byanjye bihinduka iby'Imana. Mbega mu yandi magambo, Imana ibinyuze muri nge gushaka kwayo bigatuma ashaka nk'uko ishaka. Bikamera kumwe Pawulo yandikiye Abafilipi 2:13 ngo rega niyidutera gushaka no gukora y'ibyo ishaka. Rero iyo mfite gushaka no kwifuza kw'Imana muri nge, Imana nta kabuza nicyo Yesu yavugaga, kuko ijambo riri muri nge nayo ndi muri yo, usanga nashatse ibyo ishaka. Nta kabuza iby'Imana ishaka n'ibyo nkorera. Yego, rero Imana cyane nongere mvuge inyura mu ntekerezo zacu, inyura mu byo twibwira byacu, akaba ari ikoresha twebwe, kuko ni naho ituganiriza. Kubera iki? Kubera ko gutekereza nyine mfite no kwa Kristo, kubera ko nyine gutekereza mfite kuraboneye. Imana yibwira nk'uko nibwira, gutekereza kwa Kristo nkugira ryari? Kuva mu ijambo ry'Imana, kuva mu butumwa bwiza, kuva mu gusabana nayo. Iyo ijambo ry'Imana ribaye muri nge nigwiriye, nkora iby'Imana ishaka. Wow, iyo ijambo ry'Imana riri muri nge rigwiriye, nkora iby'Imana ishaka. Noneho pastor, intama zanjye ndazizi, zumva ijwi ryanjye zikankurikira. Uwo ni umwungeri mwiza wabivuze, ari we Kristo. Noneho nkibaza ngo ese umuntu waba ufite ikibazo cyo kwibaza ngo ese koko Imana iramvugisha? Nkuko Yobu yabyanditse ngo Imana iravuga ngo rimwe cyangwa kabiri, ngo nuko nubwo umuntu atabyitaho. So rero mfite icyo kibazo, hari abantu bashobora kuba bafite icyo kibazo, ese koko Imana ivugana nanjye? Hari umwanditsi wavuze ngo ntuzigere na rimwe uvuga ko Imana itakuvugishije, mu gihe cyose birere yawe uzaba ikibumbye. Subiremo, ntuzigere na rimwe ushinja Imana n'umwuka ko atakuvugishije, mu gihe cyose Bibiliya yawe ikibumbye. Bibiliya nuyibumbura ushobora kuyisoma yenda ntusobanukirwe, urumva, ariko ntuzigera wumva usobanukirwa utayisomye. Ntuzigera umenya icyo Imana ishaka utayisomye. Uzashinja Imana ko itavuze, mu gihe Bibiliya wayibumbuye umenya icyo gushakaho. Yego, no kuvuga iki rero? Imana iravuga, ahubwo twebwe dufite uburyo dushaka kwituvugishamo. Turashaka kumva ryajwi navuze, ya voix audible. Dukeneye kuyumva ivugira mu bahanuzi, dukeneye kuyumva ivuga natwe mwiyerekwa cyangwa mu nzozi. Tukagera gutya tukabona umugabo muremure w'ubwanwa araje avuze ijwi rirangira, nibwo twemera ko Imana yavuze. Cyangwa twicaye gutya Deni nkatwarwa kavuga ngo nari ngiye mwiyerekwa, nibwo rw'uyo twebwe dushaka ko Imana ivuganamo natwe. Ariko nagira ngo umenyeshe ko ijambo ryayo riruzuye yarariduhaye ngo ivuganiremo natwe. Iyo warisomye nk'uko navuze, urabona mu buzima bwacu bwa buri munsi Deni, ubundi ni uruhererekane rw'amahitamo. Turabyemeranye. Yego. Urabona aka gashati keza wambaye wagahisemo, ntabwo ariko konyine ufite. Urabona iyo nyogosho yogosha Deni wayihisemo, ntabwo ari yonyine. Nuna ukuntu wambaye izo nkweto, ukuntu uhagaze wabihisemo. Yewe niyo telefone wayihisemo, siyo yonyine iri mu iguriro. Wavuga ngo nijye kwanye n'amafaranga yanjye, ni amahitamo nayo. Mu mutwe hari indi nyinshi kuko ari wahisemo se. Ubuzima bwacu ni amahitamo. Nkubwire ngo iki se, uyu munsi kuva mu gitondo kugera ubu wahisemo ibintu ibihumbi byinshi, ahubwo bimwe muri byo ntibyabanje kuba premedité. Ntabwo ari ibintu byabanje gutekerezwaho ngo banze ubipremedité hanyuma ubone kubihitamo. Yende uzarebe ibyo dupremedita, no guhitamo abo tuzabana, no guhitamo kariyeri, ibyo nibyo nabyo twifuza koko ko Imana ituyoboramo. Ariko nagira ngo umenyeshe ko ubuzima bwawe bwa buri munsi ni amahitamo. None ibyo utanabanje kupremedita ugahitamo, wibuke bigizwe nawe. Uwo wowe se yubatswe nande? Yubakwa n'ijambo ry'Imana, yubakwa n'imitekerereze ukura mu ijambo ry'Imana. Iyo dukomeje guhaza ubwonko bwacu ibyiringiro n'ubwenge n'ubumenyi buva mu ijambo ry'Imana, buraturema bukadukora ku buryo imbere y'amahitamo yacu duhitamo nk'uko Yesu, tukabaho nk'uko Yesu yakabayeho. Yego, rero ntukavuge ngo Imana ntiyamvugishije, mu gihe cyose biri ikibumbye. Nibwo buryo buhebuje ubundi kandi nyabwo Imana mu isezerano rishya twebwe ikoresha
ituganiriza. Bitavuze ko yanyura mu bahanuzi, bitavuze ko yanyura mu iyerekwa, bitavuze ko yanyura no mu nzozi, bitavuga ko yanyura no mu nama ukumva umuntu agwaye inama rwose isa nkaho ari Imana ivuganye nawe. Bitavuze ko Imana itwiyereka, ituganiriza ikoresheje ibyo ikora, ariko uburyo buhebuje ubundi nk'uko navuze buhoraho buri fréquent ni mu ntekerezo zacu no mu ijambo ry'Imana. ngira ngo ubwo buryo bw'ijambo ry'Imana ni nabwo bunadufasha gusobanukirwa koko ko ari Imana yavuze cyangwa se ko twavangiwe. Urakoze. Nuko ijambo ry'Imana noneho ari nabwo buryo bwonyine dufite bwo kugenzuza ko ibyo twabwiwe ko ari Imana ivuze cyangwa atari ivuze. Wow. Yego. Ni ukuvuga ngo wabigize mu nzozi ushobora kugenzuza ijambo ry'Imana ko inzozi ari iz'umuruho. Yego, cyangwa se arizo ibyo wiriwemo cyangwa se ari iz'Imana. Cyane rwose. Ijambo niryo ribitwereka. N'ubuhanuzi ushobora kumenya niba wavangiwe cyangwa se utavangiwe ubigenjujiza ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu uburyo bukomeye Imana ituganirizamo ndetse yanaduhayemo rwo kurondora. Niyo mpamvu Paul ibindi byose ni ijambo ry'Imana. Nkunda agiye gukoresha ibyanditswe kuko nibyo bisobanura neza ibyo tuvuga. Paul yaravuze ngo ntimugahinyure ibihanurwa, ngo ahubwo mugenzure byose, mugundire ukuri, mugundire ibizima. Wow. Aravuga ngo ntimukabuze abandi guhanura, ahanura umwe cyangwa babiri, ngo abandi bicaye basigaye mubigenzure. Ese tubigenzura dute? Ijambo ry'Imana. Yego, ijambo ry'Imana nta buhanuzi buzaza buhinyuzira ijambo. Ubwo bubye ni kuri njyewe uzahongeza Sedeni niyo yahaguruka, niyo yava hano ku isi agaragara mu kirere, urumva akavuga umuriro ukajya umanuka, ntabwo nabyemera bihusanyije n'ijambo ry'Imana. Wow. Paulo yaravuze ngo nihagira ubabwira ubundi butumwa budahuye n'ubu avumwe, niyo yaba ari marayika w'Imana avumwe. Ubu butumwa burihagije, burakwiriye. Icyo wahanura kirenze kiza gihinyuza gitandukanye n'ibi, uko kuri ntituzakwemera. Ntabwo ari ngombwa gukora ibitangaza, nushaka kubikore, kuko na Antikriste naza ni icyo azaza yitwaje. Na Mose yakubise inkoni hasi ihinduka inzoka, abapfumu bayikubita hasi nayo ihinduka inzoka, which means iby'Imana ikora n'abapfumu barabyigana. Reka nongereho Abakorinto ba kabiri 11:14. Kavuga ngo nibitangaje ko na Satani ubwe yihindura nka marayika w'umucyo. Rero ntabwo ibitangaza cyangwa ibyo wavuga ngo nahanuye nagize nke kandi ari byo binyemeza ko ibyo uvuze ari ukuri. Ukuri ni ukuri kurihagije, ijambo ry'Imana rirahagije. Naryo riguha uburenganzira bwo guhanura, rega nabwo bwaguha uburenganzira bwo guhanura. Rero ikintu cyose waza kiri contre Bibiliya, ijambo mushaka ikoze ibicu, ariko riri mu mwuzuro waryo muri wowe. Yego, ntibivuze ko hanura tutabyemera. Urugero turebere nko muri Bibiliya, hari umugabo witwa Agabo, ni inkuru dusoma mu Byakozwe n'ibice 11:28 ndumva ntibeshye. Yahanuye avuga ibigiye kuba, niwe wahanuye inzara yatoye Yerusalemu. Kwa kunda Abisiraheli nako amatorero Paulo yavugaga ngo dusozuranyirize Miya abera bi Yerusalemu. Nicyo gihe nubwo niyo nzara yahanuwe na Agabo yuko Yerusalemu hagiye gutera inzara. Ntabwo duhakanye ko umuntu yahanura akavuga ibigiye kuba. Njye numva bavuga ko nabahanuye ko uyu mwaka 2020 uzaba umwaka ugoye na covid birashoboka rwose. Nta gitangaza, kandi ibyo ubihanuye tubigenzuza ijambo nta kindi nikitwereka ko ari ukuri nuko byasohoye. Ariko mu gihe icyo wagerekaho kiza gihakana ibyo twizera, nushaka kuhanura cyangwa urorere umwuka ubu gukoresha tuwibazaho, kuko atari cyo cyonyine gusa. Ubundi inyigisho ni ndende mu by'ukuri, inzozi yawe inyigisho kwayo, ubuhanuzi bwawe inyigisho kwayo. Yego, ariko icyo ushaka kuvuga nuko ntabwo tubuza abantu guhanura rwose. Wowe ufite impano yo guhanura, hanura kandi uri proud, uvuge iby'Imana guhishuriye bitaraba, ubivuge. Niba hari ijambo hishuriwe ry'ibizaba, urivuge. Ntabwo duhakana guhanura, ariko icyo twavuze nuko ubuhanuzi bwabwo tubugenzuza ijambo ngo tumenye ko ukuri. Reka ngo urugero, hari umuntu yageze guhanura nabarabimbye sinari mpari. Ngo arahanura aravuga ngo nkuko nakora ngo Imana iguhaye umugore we ntawe ugira. Ngewe ukambwira ati senga Imana iguhaye umugore, ati ndamufite ariko ate fatundi wo gukora iki yongeza. Ubwo yarwanyaga kutavuga ko yavangiwe, kandi hari naho nanjye narindi umuprofeta aravuga ati
hano hari umuntu witwa Jeannette. Jeannette nazi imbere mu Arabura. iteraniro. Jeannette arabura. Naje bati abantu mwese mutangizwa na G Muzi. ya Jesus muze hano imbere. Aje ati wowe witwa nde? Ati Jenny. Ni wewe. Hari ukuntu mu mwuka naringize ariko ni wewe Jenny, ni wewe Jenny. Ntujya uzana ibyuya mu ntoki. Ati wani ni hari ibibazo. Ati imbona umukobwa atangiye kurira. I wonder nyine uwo muntu wati n'iki kibaye ako kanya. Mu by'ukuri ibyo twavugaga ko tubigenzuza umwuka. Ubundi hari n'ikindi abantu niba banyumva nabafashaho. Mu by'ukuri kuvangirwa ni ikintu gisanzwe. Kuvangirwa ni ikintu normal. Natwe turavangirwa turimo dusoma bitwigisha ijambo ry'Imana ukavuga ibintu kumva wavangiwe. Kuvangirwa ni ikintu gisanzwe. Urabona n'ubu ngubu ntago nza kurangiza ururimi rwanjye rutavangiwe. Kubera iki? Shatse kuvuga Paulo nkavuga Dawidi. C'est normal. Ubwonko bw'umuntu bwavangirwa. Rero nako n'umwuka wawe nk'umuhanuzi wavangirwa. Nta gitangaza. Wavuga ibintu ntibibi. Ntibivuze ko utari umuhanuzi w'ukuri. Burya igituma dushaka gutsindagiramo abantu ko ibyo twavuze ari ukuri atari n'ukuri ni ukugira ngo bataduhindura ubusa bakavuga ko tutari abahanuzi b'inyuma. Oya, nta mpano itavangirwa, nta muntu utavangirwa. Urumva wikwiciraho iteka wishaka kuba umwavoka di diable ngo uhamye ibitari ukuri wavangiwe. Se normal. Imana imbabarire navangiwe. Ariko igikomeye ni ukubyemera ko ushobora kuvangirwa. Nicyo shaka kumuhugura, nicyo shaka kubabwira. Kuvangirwa birasanzwe. Niyo mpamvu birivuga ngo Samuel we nta jambo rye na rimwe ryaguye hasi ubusa. Hari abandi yaguye hasi ubusa. Nta gitangaza kirimo rero. Nyemerera tugana ku musozo. Iyi topic ni ndende cyane numva twazayikomeza kuko nk'ubu ngubu hari ikindi kintu abantu bakwiriye kumenya. Itandukaniro ry'ubuhanuzi bw'ibinyoma n'umuhanuzi w'ibinyoma. N'umuhanuzi w'ibinyoma. Ibyo tuzabyigaho gutaha. Hari itandukaniro ry'ubuhanuzi buvangiwe bwabaye ibinyoma n'umuhanuzi w'ibinyoma. Kuko Bibiliya ibivuga mu buryo butandukanye cyane rwose. Nyemera tuzabiganireho nabyo muri topic y'ubutaha. Ahubwo dusozereze kuri iki kintu. Hari abantu bagira inzara n'inyota byo kumva Imana ivuga. Hari umuntu twari turi kumwe dukora ama overnight biri wa gatanu. Naje ndamamagara muvandimwe kutakiza arambye ati inshuti yanjye ndambiwe kuza mu materaniro umwuka ntavuge. Tidimba mushaka ko nzagaruka muzamwiyaranje uburyo Imana ivuga. Urumva yashaka kutubwira ko tujye twemvita umuhanuzi Imana ivuge. Noneho hari n'abandi bantu bagenzana n'inyota byo kuganirizwa n'Imana bakajya za Kanyarira bakajya mu mazi amazi bumanukaho mbese bakagenzana n'inyota byo kumva Imana ivuga bagakora amasacrifice akumva yakora ikintu icyo ari cyo cyose yatanga sacrifice ari yo yose ariko yumve hari umuntu umubwira ko hari icyo Imana yavuze. Hari n'abantu rwose batwandikira. Hari umuntu w'umuvandimwe warebye ikiganiro cyacu aragikunda ariko ahora mbaza ngo mubwire ikintu Imana iri kuvuga. Agiye kuryama akambwira ati nta kintu Imana ivuze. Mbwira ikintu Imana ivuze. So abo bantu nyine wabafasha iki? Kugira inzara n'inyota yo kumva Imana byari bikwiriye kuba mu mutima wa buri wese yo kumva Imana ivugana nawe. Cyane cyane iyo dusomye na Bibiliya burya bavuga ko Bibiliya yanditswe mu buryo bubiri. Hari icyo bita rema na logos. Logos ni inyuguti, ni ibi byanditswe, ni izi nyuguti. Naho rema ni Imana ivugiye mu ijambo ryayo. Kuba wifuza rero ko Imana ivugana nawe wari ukwiye guhorana iyo nzara pe. No kuvuga iki? Rya jambo bwaryo niyo yaba ari Bibiliya Imana ikavugana nawe. Yaba ari mu buhanuzi Imana ikavuga. Si bibi rwose kwifuza ko Imana ivugana nawe. Ahubwo icyo ngusaba ukwiye kwitondera wihata kumva ko Imana ivuga. Nako uburyo Imana ivugiramo. Sinba mbivuze neza. Imana yiteguye kuvuga buri munsi. Ariko ingorane hari nuko we wahisemo uburyo bumwe gusa igomba kukuvugishirizamo. Ni mu muhanuzi. Ni nk'ubu. Niba mushaka ko nzagaruka rwose mujye mureka Imana ivuge. None se iyo umuntu yigisha ntabwo Imana ibiri kuvuga. Ibiri kuvuga ahari yenda itwigisha nkuko nabivuze mu ijambo ryayo ari indorerwamo cyangwa iri kutugaburira iby'umwuka, iri kugaburira ubwenge bwacu cyangwa umwuka wacu cyangwa se ikanyura mu iyerekwa. Imana ivuga mu buryo bwose. Biratangaje kumva umuntu avuga ngo Imana igiye kuvuga hanyuma yewe ndi kubwiriza ukavuga ko Imana itari kukuganiriza. Biratangaje. Ingorane rwose komeza ugira inzara n'inyota yo kuvugana n'Imana. Ariko ikibazo wiyishyiriraho uburyo bwawe bwo kuvugana nawe. Turi kujyana nitavugira mu buhanuzi ntiyavuze.
nitavugira mu iyerekwa nari ngiye kugira gutya mbona haje isahane, hanyuma iyo sahani mbona iriho amatunda nabonaga ari meza cyane, hanyuma mbona yatuzengurukije twese tugenda turya twese tuti amena. Turumva neza n'ibyo bisobanuye n'icyo bisobanuye. Umwe muri twebwe ati buriya ni imbuto z'umwuka Imana yavuganye natwe. Tukaba muri utwo tukino tw'abana amusore ukahura muri ibyo Imana ishaka kukuvugisha kandi kuvugana nayo ukaba ari utwo tuntu tw'abana wifuza ko Imana ikuganirizamo. Imana ivugana natwe buri munsi, nuyitega amatwi izakuvugisha. Ni nayo mpamvu biri ijambo rivuga muri Yesaya 30:21 ngo nujya kunyura iburyo cyangwa ibumoso ngo nyuma yawe uzumva ijwi ijambo rikubwira ngo dore inzira ukwiye kunyuramo niyi. Imana idusezeranya kuvugana natwe buri munsi. Nkuko nanavuze, wowe ushaka no kwivugana nawe gusa muri overnight, kandi iyo ishaka kuvugana nawe no mu gitondo ugiye kugenda. Ikeneye kuvugana nawe ikuyobora mu myambarire, ukuyobora mu byo uvuga, aho ukwiye kujya, aho ukwiye kureka kujya. Imana ikeneye kuvugana nawe, ikeneye kuvugana nawe kwigisha inshuti nziza n'inshuti mbi. Imana ikeneye kukwigisha, ikuyobora mu guhitamo neza. Sinzi rero ko nakubwira Imana iravuga pe, ahubwo ingorane twe twahise mu buryo bumwe gusa dushaka ko Imana ivuganamo natwe. Unyemere nitugaruka nkuko wavuze ko kiri gice cya mbere Imana ivugana natwe, tuzaganira ku bintu 6 cyangwa 7 byakagufashije kumva ko Imana ivugana nawe, aho ukwiye kuba mu mwanya mwiza ukumva ijwi ry'Imana. Turi kujyana Deni, hari ibintu 6 cyangwa 7 bizadufasha. Wibuke iteka iyo tuvuze ibyo naho Imana njyewe nyigisha, nibyo Imana njyewe yanyigishije, ntabwo birangiye. Nawe ushobora kukwigisha ibindi senga atamenye. Ibi gusa nibyo Imana nanjye yanyigishije. Swati ikoresha abakozi b'Imana, ikoresheje ibitabo nasomye bindi, Bibiliya nasomye, experience Imana ikanyigisha, nkaba nabigusangiza. Ngo ibintu bikurikiza nta kabuza uzamenya, uzabasha kumva ijwi ry'Imana, bizagufasha kurushaho kumva Imana ivugana nawe. Rero nyemera nongereho ikideni, ndakwinginze nubwo wifuza kumva ijwi ry'Imana, ariko ntugahate Imana kuvuga. Kuko hari n'igihe Imana iceceka ubwayo, buriya na silence ubwayo ni imvugo rega. Muri communication niko bavuga, no guceceka ubwabyo no kuvuga. None ubwo uko umeze uri buravuga icyo uri kuvuga, ndagukurikiye. Kubucecetse ntabwo bivuze ko utari kuvuga, ahubwo uri kuvuga ibintu byinshi. Rero ndibuka rimwe twa tugiye gutangira umurimo ministeri twagiraga, noneho tujya gureba abakozi b'Imana batandukanye tubagisha inama. Icyo gihe twashatse Apotre Gitwaza, dushaka Apotre Masasu, turi abakozi b'Imana mu by'ukuri twemeraga ngo batugire inama. Twashatse na Kanoni Rutayisire, twashatse abakozi b'Imana mu gihe cyacu nyine 2006 twari tukira abasore nk'uko kwawe. Nuko noneho hari ikintu ntazibagirwa, umwe mu bakozi b'Imana batuganirije, buri wese yaduhaye inama kandi y'umumaro pe. Hanyuma ndibukwitwa Masumbuko, ni pasiteri muri ADPR, yaratuganije. Inama yampaye ntizamva mu mutima. Yaratubwiye ngo bavandimwe tugiye gutangira umurimo, ati koko simakana ko Imana yavuganye namwe, ibahaye yerekwa n'umurimo, atariko muzige kugenda Imana igiye, muzige guceceka Imana icecetse. Ambwira ijambo rikomeye ngo rega Imana niceceka muhumure ntimuzaba mwaguye, ahubwo muzemere niyo repo, muzemere uko guceceka kwayo. Cyari cyigisho kinini yatwigishaga, twari tumuteze amatwi, ndabitwara numva bigeze mu mutima. Ku Bisiraheli bagiye bagera ahantu Imana bakajyana bakambitse, rimwe ikamara ibyumweru 2, ubundi umwaka ntibakambukura aho hantu. Rimwe bagafata umwanzuro wo kuvuga ati Imana yadutindije ahantu twebwe turijyanye, bakagenda. Bamwe bagafata umwanzuro wo kugenda. Nayo mpamvu rya jambo ryanditse mu gitabo cyo gutegeka kwa 2 igice cya mbere ngo igihe maze kuri uyu musozi muhazenguruka kirahagije. Barambirwaga Imana ko yabatindije aho, bagahaguruka bo bakavuga ati turijyanye. Noneho bagenda bakazenguruka bagasubira hahandi. Ni igihe kinini tubona abakozi b'Imana mu isezerano rya kera, Imana ivugana nabo, ikindi gihe cyagera igaceceka kandi nta cyaha bakoze. Rero ukwiye gutuza, ukareka kuvugisha Imana, ukayimenya guhagarara imbere. Ibyo tuzaganira, Imana iravuga pe, ariko no guhitamo guceceka ubwabyo hari ikiri kukwigisha. Reka ndekeraho. Imana iravuga, ariko wivugisha Imana itavuze. Nihitamo guceceka. Reka ngo urugero uko tuvugisha Imana. Ngiye navuze aha nababara. Tukajya mu masengesho,
mvuga ndabizi neza ni ibintu nanjye nabayemo nzi neza ntabwo ari byo numvise ndabizi neza twaba turi abajyana akanyarira n'abajyaza mbanguka ngo tabare Samatare reka amafiriti ni hose naho bajya gusengera ngo aritwa ngo reka amafiriti ngo tabare mu rupfu banguka ngo tabare noneho ngo umurabyo aritwa ngo ni mu murabyo Imana yanjye muri urgence aho bega ngo bibyihutirwa ntacyo bitwaye rwose ntacyo pe gusenga nje simbigaya nujyayo ntacyo bitwaye uzarebe iyo tujyayo nta kindi tuba dukurikiranya kenshi n'abahanuzi baba bahaba umva rero iyo tugezeyo dusenga dute Mana ubwoko bwawe twaje uturebe uvugane natwe tuguteza amatwi Imana ubwoko bw'abagaragu bakoreshe deja wamaze kungewe kumpa message imbwira ngo niwe muhanuzi uraha ntidutaha utagize icyo tubwira ndabeshya Deni noneho nakubwira nandi masengesho menshi umuntu yatangira gusenga Mana tuvugana natwe kuko tuzi ko umuhanuzi ngewe nasenze ntiwabivuga kuko ntajya mpanura ariko iyo wasenga Deni kuko nzi ko umuhanuzi turi hano Mana vuga ubwoko bwawe twumve turi hano ndiho ndakwensita iyo ni incitation ni ukurushaho kugucanira ngo uhanure ntukavugisha Imana ngewe Imana ntiyambuze senga ku buryo nabuhura nawe ngo nkaho wagira ngo yarambuze Imana ntiyambuze nishaka kuvugana nanjye izakuntumaho ese kuki ubundi nirirwa nzi wawe nzanye n'amaturo nkaguha ibyifuzo nkakubwira hanyuma tugasenga Imana ikavugana nanjye ntiyambuze Deni yajya gihagurutsa abahanuzi bakagenda ibirometero n'ibirometero ibatumyeho abantu bayo ntabwo yambuze niba hari umuhanuzi Imana intumyeho yazasanga nyine anganiriza mbwire turi kujyana wivugisha Imana naho dukura kuyoba uwo muvandimwe akubwiye ngo sinzagaruka kuko Imana itavuga reka nkubwire ngo muvandimwe unyumva wishize mu nzira y'akaga gusa Deni ntabwo tungana gutya tutarahuye n'ibyo rega biseri bikakantu njyakanyarira bwa mbere nge sinagiyeyo nge nagiyeyo ngo hagezweho nakijyayo nge nagiyeyo narindi icyo gihe narindi na mutoya cyane ndibuka navuye mu rugo ntazi ntabwo nari nakagendeye mu ntara nimwe kandi mvugishije ukuri mva mu rugo hari icyo gihe hari 12:00 mvuye mu gatatu Foursquare numva kabisa waka naka njya mfata bag ndagiye ariko njye ntabwo nanagiye nshaka abahanuzi cyane ahubwo numvaga nshaka kumaximiza uburyo bwose bwo gushakamo Imana numva ahantu hose nzahagera so ndagenda natangiye kubaza Kanyarira Nyabugogo ati Kanyarira ndi he muri kangahe Deni Muhanga ntabwo ari kera cyane nka 2014 13 14 ngeze Muhanga barambwira ati uragenda ugera ahantu harandangiye ndagengezayo mpuye n'umugabo arambwira ati ndamajije se Kanyarira ni hehe ate ugiye Kanyarira ati dore rwose mukozi w'Imana nanjye do mukozi w'Imana ndagiye dore ndi pasiteri uyu ni umukristo wanjye aranyakiriye twicaye kuri moto turagiye tugezeyo ndishyura amafaranga twicayeho turi babiri n'umukozi w'Imana umukozi w'Imana ambwira ati rero ishyura ndayishyura birumvikana nta n'ikibazo rwose ndazamuka ngeze ruguru umukozi w'Imana ati urahirwa rwose ati kagira inkuru ati Imana rwose Imana itangiye kuganiriza tutarazamuka n'umusozi ati ngaho rero nteze amatwi ndumva icyo umwuka abwira amatorero arambwira ati dore Imana igukuye mu bukonvoyeri narasetse Deni vugishwe kutabayeho wayatubwiye wasanga ahubwo byararaneye kiyanga ndaseka narasetse narasetse gusa ndamwihorera haje arambwira ati kandi rero Imana icyo gihe nari nambaye ibikoti byinshi hari ikoti nagiraga rimeze nk'iry'abamotari ntabwo ati kandi rero n'akazi k'umumotari ndabona Imana igiye kugura moto yawe ati byageze aho ngaho ndamubwira ati rero nari gusenga murakoze ntabwo namweretse ko mbaye offensive cyane ndamubwira ati murakoze ariko nari nje gusenga njyenyine mukomeze
pasiteri ikintu cyambabaje uwo munsi umukobwa bari bari kumwe yari umukobwa ufite ubumuga bw'akaguru noneho arangije numva aramubwiye ngo ikirere ngo kirafunze cyane ngo naje kuhasengera ngo numva gifunze cyane araje aramubwira ngo nturebe uko kuntu umeze ngo tugiye ngo tuzagaruka ngo warakize ngo ariko niwongera gukora ibyaha ngo nako ngako ka kabiri ngo nako kazahindukira ako kanya mpita nibuka cya kintu twavuga cy'ijambo ry'Imana ijambo Yesu Kristo bigeze kumubaza ngo ese impumyi ni icyaha cyiwe cyangwa se n'icyaha cy'ababyeyi be Yesu arababwira ngo si icyaha cye si n'icy'ababyeyi be ngo ni ukugira ngo imirimo y'Imana igaragarire muri we noneho mbona ukuntu umukobwa byakiriye cyane kandi baje ngo bari bumare nimba ari iminsi 3 ndavuga ati uyu mukobwa igikomera azatahana njye saho nari guhera rero icyambere reba uyu mutwaro bari bikoreje umukobwa ntuzongere gukora ibyaha ubimubwira context abimubwiramo ni cyaha iki ngiki gutukana musambana kuri already nawe yabeshye yakoze icyaha exactement nawe yakubeshya kubangiriweho reka ngera aha ngaho nashaka kuvuga n'uyu uri kumubwira ngo niwongera gukora ibyaha nawe arabikora urabitangaza nawe arabizi neza ko ibyo abikora kuko ntiyatinyuka ngo avuge ngo ngewe sinkukana sindakara singwa kamere yanjye ntinyanduza ntabwo yabitinya uretse ko atari nacyo yavugaga none amushize ahantu hazatuma yikorera wa mutwaro mana yanjye no guhora yitubabarira reka nkwereke ukuguru kwe ni kudakira ntabwo bizaba ikibazo cyo bamuhanuza oya kuko uyu mudamu uyu mukobwa ndabizi neza ntazagera mu rugo atarongera kugwa mu cyaha kandi wibuke umuti bamuhaye ni nka wa undi ntajye ninde batumye umuti aravuga ngo ni Semuhanuka wabwiye umwami ngo yakwikorera ijuru ngira ngo yakwikorera isi arangije ni Semuhanuka ati genda uzajye kuyikorera arangije ngo abyana n'abantu ati nta kibazo rwose nzayikorera atahubwo impambantu kugira ngo babone ko nzayikorera atageze ahantu ati ngaho ni mu nkorere rero nicyo umwami yabazaniye ati ni mu nkorere tugende habura n'umukorera baragaruka ati se kutayizanye ati habuze unkorera rero hari igihe umuntu akwikoreza umutwaro wadashobora gukozaho n'urutoki urumva uyu mukobwa azahura muri confusion Imana yavuganye nawe ariko muhereza urukiramende agomba gusimbuka kugira ngo akire uku gukira si ubuntu ni condition niwongere gukora icyaha ntabwo ari byo hano tubona Yesu yabanje kumubwira ngo banzureke wihane hanyuma ngo ukize jamais na wa undi bazanye hejuru yabanje amukiza ibyaha ahubwo aramubwira ngo ibyaha byawe urabibabariwe abantu bararakara tuwukiza ibyaha nkande ati gikomeye se niki ahubwo nahaguruka unagende iwe ko wa mugore bazanye bamushinja bamubwira ko bamufasha asambana Yesu yabanje kumaza ibyo yakoze mbere byose aramubwira ati mugore ninde wagucira urubanza ati nawe nanjye sindugucira genda ntukongera gukora ibyaha genda ahubwo uhinduke rwose yego tuvuge ndetse wa wundi nyine wavuze w'impumyi sinumva rero ukuntu abantu ni ubutumwa bwiza n'ingume ntibazi icyo ari cyo bikoreza abantu imitwaro badakozaho n'urutoki nicyo navugaga amwikoreje umutwaro kureka ibyaha nawe akibikora then we nuko byakugendekeye yaba nawe ndibuka ari 98 99 nibwo nakiriye Yesu muri 98 nabaye muri ibyo nanjye ibyo mvuga ndumva mbizi neza nta mwanya dufite ubu twebwe umuntu yadupfiriye hajya mu ijuru ngiyewe senga ibyo mvuga aratubeshya ngo agiye mu ijuru ajya hese tumara iminsi twirije ubusa ngo azagaruka muri 4 jours twirije ubusa tumutegereje nagaruka ko azaba avuye mu ijuru we aho yarari arya akajya byuka bakamuha ibiryo agasubira mu ijuru twebwe twirije ubusa ubwo n'urugero rumwe muri nyinshi ibyo abahanuzi babatuvangira ahubwo ndashimira Imana ko ntaguye ngo nyobe burundu ndashimira Imana ko inzara itaretse ngakomeza ngashaka mu maso y'Imana ubu tuvugana hari abakobwa abahanuzi urabizi bagendaga bafata ngo biriya ngo iriya ngo yubamye ngo ku ntumbi ngo inshuro 7 bakageraho umukobwa bamwambura ubusa akamubararaho ati ngiye kugukorera deliverance y'umubiri wose ugire gute kutavuga se batwaye inda z'indaro bivuyeho hari uwonzi n'umwana w'umukobwa wasengeraga iwacu yaje gushaka muri indi torero ambwira azambwira ati pastor ati nawe yaravuye muri izo sinyine zaho bajya kusengera ati imbona ze yafite ubwoba yahamutse ibi mvuga no kuri sinkabye arandeba arambwira simbihimba kuko nukuri
ati navuye ahantu baraduhanuriye ati ariko pastor ati byanteye ubwoba ese ni hehe harambwiye cyaguteye ubwoba se niki ati baratwimva bagiye kudukorera deliverance ngo impamvu tudashaka bagiye kudukorera deliverance ataho ati batangira kuza avuga ngo wese ngo arajya mukora ku mabere ngo amukuremo imyuka mibi cyakora nari ngiye kumukubita wajyagahe numvaga ndakaye ni umukobwa wanjye ni umukristo wanjye wajyagahe ati se ndamaze warabyemeye ati ngiye nagezeho mbwira ubwoba ndabyanga aratubwira ngo tuzagaruke naho byaganaga rero simvuze ko abahanuzi bose ariko bameze oya nuko ntabwo turi gusenya abahanuzi b'Imana bariho abantu bahanura bafite umwuka w'Imana bariho abantu bavuga Imana ivuganye nabo bariho abantu bajya bavuga ibitazwi Imana ihishuye bariho pe yego ariko nagira ngo menyeshe itonde nabe binyoma bariho kandi igituma tubivuga nugira ngo tubigenzuze ijambo ry'Imana birababaje kubona Yesu yaravuze ngo mwikwibwira ko ngewe ndi ku misozi oya ubu sindi ku misozi nibyo wa mugore w'umusamariyakazi yamubwiraga ati mwebwe mugira ngo kandi hano niho twaherekera dusengera hatireka da igihe kirageze nako bagisengera Imana Yerusalemu cyangwa se kuri uyu musozi igihe kirageze ngo abashaka data abamuramye mu mwuka no mu kuri ijambo rye niryo kuri hamwe n'umwuka w'Imana yaduhaye kugira ngo kuko turamye Imana by'ukuri tuyishake iratwegere kurusha undi wese Imana ni yaduhaye ubugingo buhoraho ntiyananirwa kutuganiriza ahubwo wowe wiyicira inzira wiyitegeka ngo ugomba kunganiriza unyuza mu buhanuzi muri ibi Imana irahari tuganire natwe ubwoko bwanjye burapfuye bizize kutamenya abantu bafite ibikomere byinshi baterwa no kutamenya reka tuzongere tuganire kuri parti ya kabiri Rema no kuganira kuri biriya bintu bitandatu koko bituma birindwi nko kukwigisha ngo dore ibintu wakora ukwiriye gukora koko mu gihe urifuza ijwi ry'Imana urifuza kuganira n'Imana dore nkwereke inzira basi dore nkwigishe uburyo nyabwo dukura mu ijambo ukwiye kwita kugira ngo koko Imana ivugane nawe muri ibyo bintu birindwi dore Imana nk'uko navuze ivuganira natwaha ivugana natwaha ukwiye kwifata utya pati ya kabiri ni ubutaha mureke dusoreze ahangaha ariko dukomeza kubabwira yuko iki kiganiro gicaho buri wa gatanu saa moya kuri Himbaza TV buri wa gatanu saa moya kuri Himbaza TV nimba hari ikibazo wifuza kutubaza kuri topic cyangwa se tuba twaganiriyeho ujye ucyandika muri comment turaza tukabisoma tukazabisubiza ndetse ndumva tuzanagira igihe kiri special cyo gusubiza bimwe mu bibazo ntago twabisubiza byose amakomenti abari menshi ariko tuzafatamo bimwe mu by'ingenzi ndetse hari n'ibirimo twasubije hari ibindi topic tugenda dufata zigenda zisubiza tuzafata biriya biki bitasubijwe uwo mwanya tubisubize ariko pastor reka wenda right tunadusoreza nimba hari nicyo wifuza kongeraho ucyongereho mvuge kuri aka kantu ese aba bakozi b'Imana bakora bino bintu mu nzu z'Imana basambanya abana b'abakobwa babandi aba bakozi b'Imana biyambika uruhu rw'intama ariko bagahemukira abantu benshi bagakomeretsa abantu benshi ese nabo twabashyira muri cya ciciro twaganiriyeho muri topic y'ubushize yuko ari intege nkeya twabyita ko ari nk'ibyaha bikibabase cyangwa koko bo haba hari indi kese yihariye yabo wabivuze neza hari nkuko watandukanije ubuhanuzi buvangiwe cyangwa bw'ibinyoma n'umuhanuzi w'ibinyoma ni nako nabo ngabo nabashyira mu bice bibiri nta muntu utagira intege nke birashoboka ko ibyaha bikimubase ari uko gusambana ariko mu by'ukuri atari uko icyagamije ari ukugira ngo agushe abana hari umuntu nayo nindi nyigisho ese na Satani ntishobora kumukoresha muri ubwo buryo ikanyura mu ntege nkeya ziwe iri kugusha abandi bantu birashoboka nkuko na Satani nawe atakoresha nyine nabo bakoze Imana ntibari privé nabo bakoreshwa na Satani ariko koko ufite umwuka w'Imana ukugenzura kugira ngo wahagarika guhanura wahagarika iyo nge sitarakira kandi ubona iri guhemukira abandi benshi uri n'umuntu uri integre uri umuntu w'inyangamugayo tureke wenda n'ibyo gukizwa uri umuntu w'inyangamugayo mu kintu cyo gukomeza guhemukira abandi n'iki
wahagarika uwo murimo ukajya ahandi. simbisobanukiwe neza Dani ibyo ushaka kuvuga. Icyo nshaka kuvuga ni ukuvuga ngo uyu muntu ni umuhanuzi, aracyakomeza gukoresha iturufu y'ubuhanuzi, ariko agatera abana b'abakobwa amada, ariyo intention. ariyo intention. Erega Bibiliya yarabivuze, yaravuze ngo abo ngabo abahanuzi b'inyuma. Petero aravuga ngo ikibabereka ngo binjira mu mazu, mu manyumba, ngo bakomboka, ngo bakanyaga abagore batagira imitima, bagasambana nabo. Nta gishya kirimo rero, ahubwo tuzabireba. Ngo bafite mu mitima yabo ubushye bw'inkovu z'ibyaha. Ntabwo ari njye ni Bibiliya. Ntibivuze ko abantu baguye mu cyaha bose bameze batyo, oya, ariko nawe wabivugiye. Bakoresha iturufu yo guhanura, binjira amazu y'abantu, yasambanye n'uyu, yagushije n'uriya, yajyanye uriya mubeshya. Bike biri intentional, ibi biri intentional. Reka ngo deliver akakubeshyeshya ubumenyi afite n'impano ye kugira ngo akugeze ahantu kanaka. Ibi bitandukanye n'uwahuye n'undi mugore bakagira intege nke kanaka, bombi bakagwa. Biratandukanye, njye niko mbyumva. Ariko uyu wabigize intention, binjira mu mazu bomboka, bakanyaga abagore batagira imitima, bakajya kubasambanya, bakababeshyeshya ibi, uyibuke we arasa n'uwabigize intego, n'umurimo we yitwaje, ariyambitse uruhu rwo kuba umuhanuzi ariko agamije kugusha abandi. Ntaho bihuriye rero. Aba ngabo barukundi, ntabwo bivuze ko abahanuzi b'ukuri cyangwa abavuga ubutumwa b'ukuri niba wiyumvisemo iyo ntege uvuga ati barananye umuhanuzi w'ibinyoma. Oya, abo barukundi. Petero abavuga ukundi, na Paulo yabyanditse, tuzabarebaho baratandukanye. Yego, ngira ngo tuzabiganiraho byinshi ku bijyanye n'ubuhanuzi bw'ibinyoma ndetse n'umuhanuzi w'ibinyoma. So nimba hari icyo wakongeraho kuri ito? Oya, ntacyo. Ni ukuri Imana ibaho umugisha. Ubundi ukatuyobora mu isi. Uyu munsi inyigisho yacu twayiryagaguye, turaganira ku ijambo ry'Imana. Ariko icyo mpamya ndabizi neza ko ari cyo abantu b'Imana bungutse. Subiremo, ntabwo duhakana guhanura, abahanuzi b'ukuri bariho. Kandi nk'uko Paulo yabivuze, ntimugire uwo mubuza guhanura cyangwa kuvuga izindi ndimi, ariko byose bikorwe muri gahunda kandi tubigenzure, tubifitiye uburenganzira. Ikindi, witonde. Muri iki gihe abahanuzi b'ibinyoma ni benshi, abadutse bagamije ibindi ni benshi. Witonde. Ntabwo niyo nzira, ahubwo nakugiraho inama yo kwitondera kuruta izindi. Icya gatatu, ni wifuze kumva ijwi ry'Imana. Iyo nzara yihorana, kuko Imana iravuga. Ijwi rye riruhura umutima, kandi abe koko bumva ijwi rye bakamukurikira. Gusa wicira Imana inzira, uyitegeka uburyo ugomba kukuvugishamo. Ahubwo wagombye kumenya uburyo bwose Imana ivuga, ugakora bya bindi tuzaganira kugira ngo umenye wemerera Imana kuvugana nawe. Imana iguha umugisha, Yesu abagirire neza. Uyu munsi ndasaba Deni ko ariho dusengera. Yego, murakoze. Reka aho uri hose ufatanye natwe muri aka kanya keza ko gusenga. Mbibutsa ko part 2 yo kuganira n'Imana izaza ubutaha. Noneho tuzagerageza no byahagaguramo cyane. Nimba ariyo terme nakoresha, tuzagerageza uburyo twiga kimwe kuri kimwe. Byari byinshi, iyo tubijyemo byari kugorana amasaha. Mureke dusenga Imana. Aho uri hose udukurikiye, waba ufite inzara n'inyota byo kuganira n'Imana, reka umwuka wera uri muri wowe kandi wihata Imana kukuganiriza uko ushaka, ahubwo tegereza Imana iravuga kandi yiteguye kuvugana nawe. Bana, turagushima kubw'uyu munsi mwiza, kubw'iki cyigisho cyiza Mwami uduhaye. Reka Data ukomeze wuzuze amavuta yawe umukozi w'Imana Pasteur Senga Emmanuel, uduhesha umugisha Mwami buri munsi. Turamusengera ngo agubwe neza muri byose, we n'umuryango we bagubwe neza, na madamu n'abana bagubwe neza. Ndasabira buri muntu wese Mwami udukurikiye, ashobora kuba Data yaragizweho ingaruka zitari nziza n'ibi bintu byose turi kuganiraho, yaba ari n'abahanuzi b'ibinyoma cyangwa se byaraguye mu ntege nkeya runaka, ari umukozi w'Imana akamukomeretsa. Duciye bugufi Data, tugusaba kugira ngo wowe womora imitima yacu utwomore, ariko utwomore Mwami udusubiza mu nzira nzima, mu nzira y'ukuri, kugira ngo Data ibyo twahuye nabyo tutazongera guhura nabyo. Reka utwuzuzemo inzara n'inyota byo kuguma mu ijambo ryawe, byo gutinda mu ijambo ryawe, kandi Mwami uduhe rwose guhinduka tugize imitekerereze mishya. Reka Mwami udukuremo ubunebwe bwose bwo gusoma ijambo ryawe
kuko ijambo ryawe ni ryo kuri. Turinyoterwe, turisome, kandi data ijambo ryawe ritubature, ridukure mu buyobe bwose, ridukure mu kuvangirwa, ridukure mu ngeso mbi, mbese ritubature mu buryo bwose, kuko tubizi ko ariho harimo imbaraga zitubatura. Turagushimiye data kubw'iki kiganiro cyiza uduhaye, kubw'aya mahirwe uduhaye yo kuganirizwa nawe, tugusaba kugira ngo ndetse no mu biganiro by'ubutaha mwami ujye ukomeza kudushoboza, ujye ukomeza gushoboza Pasiteri Senga Emmanuel, kugira ngo mwami ibyo wamushyizemo abitange nk'uko ubishaka, ndetse n'ikiganiro cyose mwami ntibibe nk'uko dushaka, ahubwo byose bibe nk'uko ushaka data. Si kubw'imbaraga zacu, si kubwo kugira ngo twubake amazina, ahubwo ni ukugira ngo data ijambo ryawe rigwire muri twe rifite ubwenge, ni ukugira ngo data turusheho gukura mu mwuka, ni ukugira ngo data turusheho guhinduka, ni ukugira ngo data izina ryawe ryonyine Yesu Kristo aba ari ryo rishyirwa hejuru, aba ari ryo ryamamara. Ni kubw'izina rya Yesu Kristo tubisabye twizeye, amen. Murakoze, Imana ibahe umugisha.